Yes, reka nongere ngusuhuze kandi ngushimire cyane kuba warahisemo kumvira amakuru agezweho kuri Brand TV Show. Kano kanya rero ngira ngo niba ukunda gukoresha social media cyane cyane wenda YouTube, dore ko ariyo yoroshye ku bantu bamwe na bamwe, amakuru ndi gukomeza kubona acicikana ku binyamakuru bitandukanye, birumvikana nawe wayabonye. Amakuru rero tugiye kukubwira ni ukuri ku biri kuvugwa kuri Vestina Ishimwe. Vestina uririmbana na murumuna we Kamikazi Dorcas. Ibinyamakuru rero, nyuma y'uko uyu bita umwana, ariko njyewe ntavuga ko ari umwana, nyuma y'uko uyu mugore wa Idrissa, dore ko bamaze gusezerana imbere y'amategeko, bashyingiranywe mu buryo butunguranye cyane, nubwo wenda butatunguye ba nyir'ubwite, bwatunguye abakurikirana abangaba, byakurikiwe n'amagambo atandukanye, amagambo yagiye yandikwa n'ibinyamakuru, aho bamwe bavugaga bati Vestina arahubutse, abandi bati Emirene agurishije Vestina, aho bavugaga bati ese uno mwana w'umukobwa yahuriye he n'uyu mushabitsi wo muri Burkina Faso? Ati ese koko umwana wari ukirangiza ishuri ni iki cyabahuje? Kano kanya rero hari andi makuru ari kuvuga ko Vestina arembye cyane, ngo ameze nabi, ngo kubera ko ngo yagiye atwite. Ni amakuru rero twebwe tugiye kukubwira ukuri kwayo, kuko amakuru nyine yagiye akurikirwa n'ibi agenda agaragaza ko uyatangaza wenda bavuga ko ari we munyakuri cyangwa se ari we ufite amakuru yizewe, ariko amakuru bari kugenda batangaza siyo. Vestina cyangwa se Ishimwe Vestina cyangwa se Muka Idrissa ameze neza, arishimye cyane, ari kwitegura iminsi yindi ikurikiraho y'ubukwe bwe, aritegura rwose kuzakora ubukwe bwiza, akatwereka ubukwe bubereye ijisho ku bakunzi be. Ariko rero amakuru atugeraho yo kunyomozwa ni uko Ishimwe Vestina atarembye nk'uko bari kugenda babigarukaho. Amakuru rero aturuka mu nshuti ze ndetse nawe nyirizina ni uko ameze neza cyane, ategereje gukora ubukwe nyuma yo gushyingiranwa na Idrissa Oduago mu rukiko cyangwa se mu mategeko. Ni ibintu rero byagiye bigarukwaho, aho benshi bagiye bakora ubugororangingo kuri urukundo rw'aba bombi, bavuga bati niba waritegereje neza ngo Vestina n'umugabo we ngo mu murenge wabo, ngo mu mafoto yose bafashe byaragaragaraga ko Vestina ngo atari ari proud cyangwa se atari yishimye, watifotozanyaga n'uyu mugabo, wabonaga ngo bameze nk'aho bataziranye, ngo kuko ngo aho bigaragarira ngo nubwo barimo barasezerana basoma ya masezerano, ngo Vestina ngo wabonaga yuko kuvuga amazina y'umugabo we ngo byamugoye, ngo ndetse n'umugabo we kuvuga amazina y'umugore we Ishimwe Vestina, ngo nawe wabonaga ko ari ibintu atari kumva, ngo ari ibintu byamunaniye. Aho niho benshi bashingiraga bahamya ko aba bombi urukundo rwabo rushobora kuba ari ikinyoma, ngo kandi bishobora kuba hari ikindi kintu cyihariye rushingiyeho atari urukundo gusa. Ese wowe amakuru wari ufite ni ayahe? Hagati aho rero icyo twe twagira ngo tukubwire ni uko Vestina ameze neza. Vestina ameze neza, ab'inshuti ze cyangwa se abamukunda bakomeje kumwifuriza congratulation ku rugo rwiza, kumwifuriza guhirwa no kumwifuriza ubukwe bwiza mu minsi iri imbere, nubwo igihe cy'itariki y'ubukwe bwe kitari cyamenyekana. Hari benshi bihaye kuvuga amakuru bavuga bati Vestina ubukwe bwe buzaba igihe iki n'iki, buzabera aha n'aha, ariko nta kuri kubirimo, ni amakuru atuzuye, ni amakuru y'igice. ku bakunzi ba Vestine. Ngira ngo wajya wumva amakuru agezweho ariko ukanahitamo ikinyamakuru cyiza kandi kizima kikubwira amakuru agezweho. Reka ngushimire cyane rero kuba warahisemo kumvira amakuru agezweho hano kuri Brando TV Show. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Icyo tuba dukoze twebwe ni ukuguha amakuru yizewe kandi y'ukuri. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Shalom shalom.